uyu mbazaniye mu ijambo ryahindura ubuzima ry'uyu munsi namutekerejeho nyuma yo gusoma igitabo yanditse yise The House of the Spirits yagishyize hanze mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri uretse ko yananditse ibindi bitabo bitandukanye birimo icyo yise City of the Beast cyo mu mwaka wa bibiri na kabiri umujyi w'inyamaswa hari n'icyakibanjirije nacyo cyakunzwe cyane yise Of Love and Shadows icyo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na kane hari n'igitabo yasohoye mu bihe bya vuba mukwiye gushakisha kitwa The Soul of a Woman cyagishyize hanze muri bibiri na makumyabiri ubu rero nta wundi uretse umwanditsi w'ibitabo Isabel Allende akomoka muri amerika y'amajyepfo amazina ye yose ni Isabel Angelica Allende Riona yavuze ku itariki ebyiri kanama mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na kabiri Allende akaba akomoka mu miryango ikomeye afitanye isano n'uwahoze ari perezida w'igihugu cya Shiri Salvador Allende uyayoboye Shiri mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi kugeza mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu Allende afatwa nk'umwanditsi mwiza w'ibihe byose mu banditsi bose banditse mu rurimi rw'igispanish ubuhangange bwe mu bwanditsi burivugira ugende no kubigwa ibye muri bibiri na kane yinjijwe muri American Academy of Arts and Letters muri bibiri na cumi yakiriye igihembo cya Schiller's National Literature Prize muri bibiri na cumi na kane President Barack Obama yamwambitse Presidential Medal of Freedom ibi byose rero yabigezeho abikesheje ugukundwa kw'inyandiko ze aho zibandaga cyane ku buzima bwa buri munsi ubunararibonye bwe mu buzima bwose yanyuzemo zikibanda ku mateka ku nkuru mpimbano ku buzima bw'umugore ku bijyanye no gushimishanya mu gikorwa cyo guhuza urugwiro n'ibindi bitandukanye Allende kandi yabaye umwarimu mu mashuri atandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yigishaga ibijyanye n'ubuvanganzo akaba yarahawe ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu ubu ngubu atuye hariya California guhera mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani n'icyenda aho yabanje kubana n'umugabo we w'umunyamerika ariko ubu bakaba baratandukanye nta kuntu rero uyu munsi utagaruka kuri amwe mu magambo yahindura ubuzima yavuzwe n'icyamamare Allende yigeze kuvuga ngo biratangaje uburyo ibintu dushaka kugeraho muri ubu buzima yaba ibishingiye ku gukabya inzozi kwishima icyizere n'ibindi duharanira tubigeraho mu buryo bworoshye iyo tubashije kubiha abandi muri make niba ushaka intsinzi biragusaba gufasha abandi kugera ku ntsinzi niba ushaka ibyishimo biragusaba kubiha abandi niba ushaka amahoro biragusaba kuyatanga niba ushaka urukundo biragusaba kurutanga niba ushaka icyubahiro biragusaba kugitanga buri kimwe cyose wakwifuza kubona muri ubu buzima wakibona byoroshye cyane umenya ibanga ryo kukigera kandi ibanga nta rindi uretse ko bigusaba kubanza gutanga ibyo ushaka ni ihame ko mu buzima twakira ibyo dutanga dutunga ibyo dutanga ubuzima bwikoresha bwonyine ubwabwo tuzamurwa no kuzamura abandi dukizwa no gukiza abandi dushimishwa no gushimisha abandi dukundwa no gukunda abandi dufashwa no gufasha abandi iyo niyo formule yo kugera kuri buri kimwe cyose wifuza Allende yaravuze ngo twese twifitemo imbaraga ziba muri twe ariko zikora gusa iyo ubuzima bwawe bugeragejwe hari imbaraga ziri muri wowe zihora zisinziriye izo mbaraga rero zikangurwa n'ibibazo zikangurwa n'ibigeragezo zikangurwa n'ibizazane niyo mpamvu bajya bavuga ko ibibazo ari ibikoresho by'imana
Imana ikoresha kugira ngo ubashe gukoresha ubushobozi yaguhaye ubushobozi yakuremanye buri muntu wese Imana yamuremanye ubushobozi bwo kumubeshaho kuri yise ariko babusinziriye kugeza igihe Imana ikoresha ibibazo kugira ngo ibashe gukangura zambaraga zikurimo ibibazo rero ni ibikoresho by'Imana ikoresha kugira ngo ikangure ubushobozi bwo kurimo nta bibazo ntiwamenye uko imbaraga zawe zingana niyo mpamvu Allende yavuze ngo ntabwo tuba twakamenya imbaraga zacu kugeza igihe duhatiwe kuzikangura tukazikoresha umuntu amenya ko ari umunyembaraga mu gihe kuba umunyembaraga ariyo mahitamo yonyine asigaranye Allende yaravuze ngo niba ushaka ikintu gishutura umugore mu bijyanye no guhuza urugwiro kubashakanye icyo kintu nta kindi uretse amagambo aryoshye intege nke z'umugore ngo ziba mu matwi Allende arakubwira ngo abajya gushakishiriza hariya hasi ngo babate igihe niba ushaka ikintu gishitura umugore mu bijyanye no guhuza urugwiro amagambo icyo kintu cya mbere intege nke ze ngo ziba mu matwi twanabonye ko intege z'umugabo ziba mu maso ye ubwo ushaka ikintu gishitura umugabo gerageza nawe ukurura amaso ye biraba bihagije Allende yaravuze ngo ntabwo wabasha kwirinda ubwoba burundu ngo bishobore ugomba kwakira ubwoba ahubwo ukirinda ko bukugira paralize aranavuga ngo mbere yuko mama yitahira yambwiye ijambo rikomeye ati mukobwa wanjye nta rupfu rubaho abantu bapfa gusa igihe tubibagiwe igihe cyose uzaba ukibasha kunyibuka nzahora ndi kumwe nawe Allende yaravuze ngo imizi ntabwo iri mu butaka nta nubwo iri mu bandi bantu imizi iri imbere muri wowe imizi ya buri kimwe cyose iri muri wowe aranavuga ngo nk'uko nta rumuri rutagira igicucucucu ni nako nta byishimo bitagira imibabaro arongera aravuga ngo umutima niwo utuyobora kandi niwo geno ryacu Allende yaravuze ngo abakobwa b'iki gihe nibo bagore b'ejo hazaza ni nabo bayobozi b'ejo hazaza yaranavuze ngo mbere yo kuvuka hariho guceceka na nyuma yo gupfa hazabaho guceceka ubuzima nta kindi uretse urusaku hagati y'uguceceka kubiri ngo niho hari urusaku ni naho rero hari ubuzima Allende yaravuze ngo umugabo akora ibyo ashoboye umugore agakora ibyo umugabo adashoboye umugabo akora ibyo ashoboye byose umugore agakora ibyo umugabo adashoboye byose ngo baruzuzanya rero aranavuga ngo umuntu wese avukana impano ibyishimo by'umuntu byihishe mu kuvumbura iyo mpano kandi ukayivumbura mu gihe nyacyo uburyo ibyaza umusaruro ikakubeshaho ubuzima bw'inzozi zawe Allende yaravuze ngo amahoro asaba ko abantu bose baba mu ruziga rumwe yaranavuze ngo n'inshuro zingahe nakubwiye ko utagomba kwizera ibyo wumvise byose ntukizere buhumi ubanze ushakishe ukuri kwawe wenyine Allende yaravuze ngo nta gihinduka twebwe abantu dusubiramo ibyaha bimwe inshuro nyinshi ubuziraherezo aranavuga ngo biratangaje uburyo umuntu akoresha igice cya mbere cy'ubuzima bwe akusanya ibintu hanyuma igice cya kabiri cy'ubuzima bwe akakimara atakaza bya bindi yamaze igice cya mbere akusanya urugendo rwa mbere kuri isi mu gice cya mbere barumara bakusanya iby'isi mu gice cya kabiri bakarukoresha babitakaza Allende yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana yaravuze ngo emera abana nk'uko wemera ibiti byose ni umugisha kuri wowe ntukagire icyo witega cyangwa se ngo wifuze ku bana bawe ntukabasabe guhinduka nk'uko ibiti utajya witega ko byahinduka ndetse ukabikunda uko bimeze ni nako no ku bana bikwiye kugenda abana bakeneye gukundwa ntabwo bakeneye guhinduka umwana n'ubuzima bushya kubatitwara nk'uko bishaka nuko ari ubuzima bushya nyine umwana ntabwo ari umutungo wawe umwana avuka akunyuzemo ariko si umutungo wawe ahubwo ni umutungo w'isi umwana si uwawe
wowe ufite ahahise ariko umwana avuka afite ahazaza gusa iyo mpamvu iyo umwana abayeho akurikije uko wabayeho abameze nk'utaje kubaho kuko aje gusubiramo ibyo wanyuzemo niyo mpamvu kugira ngo umwana abeho byuzuye abagomba kugira ubwisanzure bwuzuye mu mibereho we wenda wowe ukamurindira umutekano ubundi ukamureka akisanzura akaba hajyana n'igiheke akikorera ubushakashatsi bwe wowe rero umeze nk'inzira cyangwa se ikiraro cyo kuvamo umwana umwana rero abakeneye urukundo rwawe gusa ibindi uramureka akivumburira umwana akenera urukundo no guterwa akanyabugabo umwana wahawe urukundo rwuzuye n'ababyeyi be cyangwa se abamurera ntashobora kunanirana uri umwana unanirana nuko aba yarabuze urukundo rwa kibyeyi rwuzuye uwo niwe ababyeyi bagerageza gukosora no guhindura naho umwana wahawe urukundo rwa nyarwo ntabwo ashobora kunanirana inzozi nyinshi rero z'abana ziburizwamo n'ababarera kubwo gushaka kubategeka uko babaho agendeye ku myumvire ya sosiyete kandi umwana avuka ari nka tablo iriho ubusa inzozi ze rero ziba zikiri isugi kandi burya nta kintu wafasha umuntu utaramenya inzozi ze ikibazo rero izo nzozi ziburizwamo n'imyumvire y'abamusunikira agendera ku byo bashaka aho kuba ibyo umwana yahamagariye kuba byo umwana rero ntabwo ari umutungo wawe ahubwo umwana ni umutungo w'isi si itegeko ko asengera aho usengera ntabwo ari itegeko ko yiga ibyo wize cyangwa ushaka ko yiga si itegeko ko abaho ubuzima bugendeye ku bunararibonye bwawe n'ibindi umwana mureka avumbure avumbure icyo yahamagariwe kuba cye wowe ikintu usabwa ni ukumushyigikira muri ubwo buvumbuzi bwe ukoresheje kumuha urukundo rwose rushoboka mu magambo yose Allende yavuze reka nyasoreze kuri iri ngiri yaravuze ngo uko ugenda usaza niko urushaho kubona ko uzi bikeya mu gihe ku muntu ukiri muto we aba yibwira ko azi byose aba yumva afite ibisobanuro kuri buri ngingo yose umuntu ukiri muto aba yumva azi ibisobanuro bya buri kimwe cyose ariko uko ugenda usaza uko ugenda ukura ugenda ubona ko uzi bike cyane ni nk'igitonyanga mu nyanja rero ni amagambo yavuzwe n'umwanditsi w'ibitabo icyamamare Allende ijambo ryagucitse twahurira kuri YouTube channel -tv genda ukore subscribe tuyo tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ushobora no kunkurikirana kuri Instagram no kuri Twitter aho sinito dashimu 250 and ukore follow tuyo tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima